hano mu karere ka Huye. Mu kanya gato rwose baba bageze hano mu Rwabuye naho hanyuma bagomba gusoreza. Urabona ko nanone bipanze. Akagozi ke karacitse. Ubu none umwanya wo kuzura umuhanda kubera ko tugiye gushaka iki position. Tugiye gushaka position. Ni bande bazamutse rero ngiyo Movistar yazamutse. Ngabasore muri Sudari Quick Step Rafa. NSN imira kurikira ugiye wese kubera ko niyo ya protection. Niba ureba neza NSN ejo afashe ejo afatiye uburyo yafashe uruhande rw'iburyo. NSN ifashe umwanzo wo kujya gusubira mu ruhande rwabo none rw'ubumoso. Ngari ya hirya rero Istanbul yazamutse kubera ko umukinyi wa kabiri ni waki ni wa Istanbul. Ubu rero n'umwanya mwiza. Movistar yazamutse ejo twaramuze nde Novak. Ntabwo tugeze tumubona. Novak Philippe twe dutegereje cyane kureba ko yakwegukaniye etape ibirometero ubu ngubu 5 ndetse twinje mu birometero 4 bya nyuma. Intambara ikomeye ya position Movistar imwe yashaka umwanya abakinyi bayo bose bakurikiranye hirya muri mona kipe ya Picnic yazamutse yo kwa Rome Barde nguri ya Rotosta ese abarataka cyangwa se kugira ngo kuzamuka imbere uyu musore ikipe ya Roto yagize umukinyi mwiza utambike twa Ewan Karib mwiza muri sprint yakoraga sprint cyane ya aerodynamic turimo turarwanira umuhanda rero umuhanda wabaye umuharuro kuko umuhanda wabaye umuharuro kuko uyu namaje kuba muto ariko twatuga katari umuharuro gusa twatabizi kumana atari umuharuro. NSN irongeye hindi uruhande yazamutse ninde Amani no bazamutse ariko Amani bafite ikihe kibazo rigoga batandukanye urabona ko umukinnyi wa Amani ari hagati ariko undi ari ku ruhande umukinnyi wa Amani yakomeje kubona ko amaze gukora umurongo wayo Movistar yamaze gufata uruhande NSN yamaze gufata Eritreri hehe yakomeje ko amaze gufata position uko ngubu ni umwanya wo kuganiza UPI buri muntu UPI buri muntu arashinga idarapo ryiza Movistar NSN aha rero nige twabwiraga icyambere harimo aba bakinnyi bikono iri imbere barimo barwanira position nuguha gushaka uburyo ikipe ayishyira mu murongo mwiza icyaka buri gikurikiraho nuko agomba gutanga acceleration nukuvuga ngo uyu nguye maranyongera kuri uriya uze kureba mukanya reba ibirometero 3 bya nyuma Kayishema zera nuko ziremewe nta kibazo kirimo ikibi nuko wakura ukuboko kuki kwigare ibirometero 3 bya nyuma rero reka turebe igare kuko Movistar yasaze aha barahageze bagiye kugeraho tugiye gusoreza etape ya kabiri ya Tour du Rwanda tugeze mu Rwabuye ngabo bimaze kwambuka cyakiro cyo mu Rwabuye rero bagiye kuzamuka byose bigomba kubera kuri mize hariya kuri mize y'imibereho hariya ngiyo rero ni Movistar yazamutse umukinnyi wa Amani uryagejeho aisavo twacyafite ikipe ya NSN zamukaye na Movistar ibirometero 3 bya nyuma tugiye kumenya ugiye kwegukana etape ya kabiri ya Tour du Rwanda. Etimari we arahishe kubera ko ari umukinnyi w'ikipe ya Sudari mu gusa ari hafi aho ngaho yego ari hafi hazamutse nande rero n'uwambaye mayo y'umutambitsi tugeze rero muri zaki kakanu kazamuka kajya kuri mize aha rero niho byose bigiye gutangira kubera kuko niba hari umushaka gutsinda icyo kwita solo ari wenyine byose bigomba gutekerezwa ngaha nibyo kuko twarabibonye 2019 Mero Kudus yiyambura abagenzi be arazamuka arazagera hano arasoza tugeze kuri mize igisigaye rero buri umwe agiye kurwana n'amagara ye ubu ikintu basigaranye ni ukugera no kuri stade Huye ikizaro no kwirinda ko bagera hariya uwakagombye kwa kuza attack yakombye kwa korera ngaha afite imbaraga zizamuka ngaha reka turebe rero peloto yose iracyari kumwe ibirometero 2 bya nyuma Kayishema babigezeho ibirometero 2 za nyuma hano tutazamuka kuri mize kubashaka kumenya neza aho byose bera ngiyo rero mize imibereho peloto yose iracyarimo nta muntu numwe uri kumwe n'undi ngaho rero turebe akaba inyuma no ko atangiye kuba bagare ndabona abo muri mix baracyahari abasore bose baracyarimo ndabona imbere hariya bose bariteguye kugira ngo twinjire muri cya gisenya cyo kureba ese ninde uza gutwara iyi etape aha ni nyuma ya peloto ahite batatu barasigaye kubera ko acceleration ibaye ndabona mumeze nka Genda Jemi gusa tubabwira ko peloto yose iracyari kumwe ikirometero cya nyuma rero ninde ugiye kwegukana urabona ko kuri finish show bamaze kwitegura abantu bose bategereje kumenya ugiye kuzamuka kuri mize agaca kuri gare yahuye agaca kuri stade yinjira muri finish line ikimoto kirahageze ngiyo rero ikaba ari moto ya moto zekana ko byose byarangiye turacyari kuri gare yahuye ngabo rero abakinnyi bacyazamuka hariya tugiye kujya kuri gare yahuye akaba ari umukinnyi wamaze kwataka reka turebe niba ninde uyuje kuko aje kureba niba byakunda nabwiye ko hano kuri gare yahuye kuri mize niho byose bigomba kubera yakoze attaque ndabona yambaye imyenda y'ubururu nk'umukinnyi wo muri Sudani reka turebe niba peloti ikomeza itakora
reaction ni bande gukurura rero akaba rero amaze kwinjira n'ubundi yasize wa muhanda ujya mu karere mu ntara y'uburengerazuba ugira Rusizi Ariko zamuka stade. yazamutse ajya gushaka stade Peloto imwe yamuri imbere ye Peloto ndabona abakinnyi batatu bari gukurura bashaka kuja Mayo John ari hehe Mayo John ndabona umukinnyi ko nambaye umwenda uriya ni umukinnyi wa Istanbul umukinnyi wagiye muri attaque akoze rekaba isigarwa mu buryo bwo cyane na Peloto ahanga ugomba kuba ufite furugaze uyu nawe arafashe tugeze ku muhanda ujya kuri stade ya Huye akaba Peloto iracyari kumwe Mayo John ari hehe ndabona abakinnyi b'igimbi Sitaria bakoze hasi arazamuka ariya ndabona umunyaeritrea ni Seyabari Enoke ndabona ari abakinnyi ikilometero cya nyuma Kayishema ikilometero cya nyuma Peloto yose cyarimo cyakontorora Mayo John yasigaye ntabwo turi kumubona reka turebe bamaze kugera imbere ya House Hotel Foko bamaze kugera no ku karere ka Huye reka turebe rero ninde Peloto yose controle ntabwo bashaka kuba bakina umukino umwe acyagenda umwe reka turebe rero Eritrea yageza kwa Axel ko bahita bafunga umuhanda urabu ni ugade defense bwiza arimo arazamuka umunyaeritrea yigira imbere gatoya amaze kujya ku mwanya wa kane yabari Enoke yabari amatage kubyara amavuta abakinnyi ni ikipe imwe hano abakinnyi bambaye imyenda isa harimo abakinnyi muri Chonoro nabande ku buryo byagora kwitumenya ngo uriya muntu nde reka twende ndabona umusore muri picnic yafunguye umupira we ninde ndabona Philippe Koyo akaba ari we directeur technique wa Tour du Rwanda ndabona Mayo John nawe n'umusore muri Istanbul Mayo John mbonye atunguka hirya ikipe NSN yatakaje Mayo John wabo ese reka turebe ngabo igikundi cya mbere kasi twamaze kwibona reka turebe rero ninde ugiye gutwara ino sprint NSN Enoke Murobani yamaze gufata position nziza reka turebe Enoke yamaze guhagurukira Enoke masha position nziza reka turebe rero Enoke Murobani yamaze kwatikira mu rugo Enoke Murobani Enoke ariko Enoke muri NSN atakaria sprint area turebe NSN akaba rero NSN nyuma yo gutwara etape yari Rwamagana NSN bose banyogiza etape ya Huye Enoke Murobani yafuze position nziza muri metero za nyuma birangiye rero Enoke abaye uwa gatatu gukora etape y'ukurangiye etape rero ikaba yegukanywe n'ubundi ikipe ya NSN kuko bazamutse babona ko Mayo John wabo n'ubundi adafite uburambe mu kuba yazamuka ngo Mayo John wamaze kuhagera birangira rero NSN aribo begukanye Enoke abuze position Enoke biranze baramufunze ikintu bakoze nicyo kintu bamukoze kuko bari babizi neza ko Enoke ari umukinnyi wo kutikoreza etape rero ya kabiri ikaba yegukanywe na Paul Marty Sonario uyu nguyu yavutse tariki 24 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2004 afite imyaka 21 akaba akomoka mu gihugu cya Espagne uyu rero akaba ari we wegukanye etape ya kabiri ya Tour du Rwanda etape yahagurutse mu karere ka Bugesera ikaba isorejwe mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda ivuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ni inshuro ya mbere yari yitabiriye Tour du Rwanda akaba yegukanye etape ya kabiri dutegereje kureba ese Mayo John ahagaze hehe kugira ngo mwumve ko rero isiganwa ry'umunsi baryoshye nuko abakinnyi bose barangije Paul Marty kuko bimwe mu binazwiho sprint nayo irimo cyane ubona ko mu by'ukuri twe twamaze kubibwira abantu ko Mayo John ntabwo afite ubushobozi bwo kuzamuka kuri mize ariyo mpamvu NSN yafashe icyemezo za communication twababwiye zabaga zahise gufata icyemezo twohereze nde icyabaye rero amahirwe ikipe ifite plan A na plan B mu kubona ko rero Mayo John badashobora kuzamuka nibwo buryo bwakozwe ikindi twavuze Eritrea yakoze ikosa mu kuzamuka kuri mize ntabwo Eritrea yagomba gutuma NSN ari kuzamuka kuko niba ureba neza ntabwo Eritrea sinzi niba Enoke atashaka ino etape ariko ntabwo bagomba gutuma Eritrea gutuma bazamuka kuri mize bataridize cyangwa se batari bari gukurura icyo batumye rero bahaye umwanya amakipe Enoke ageza anatangiye gutekereza kuba yakora sprint yisanga yafunze ariyo mpamvu ahise aba nk'ujya kuzenguruka ariyo mpamvu abonye umwanya wa gatatu nibyo rero etape ya kabiri ya Tour du Rwanda yegukanywe n'umukinnyi w'ikipe ya Never Say Never nk'intero yabo nk'izina rya ekipe yabo ni nako biyemeje kuva batangiye kugera bageze ku musozo ikintu ikipe ya NSN itweretse kuva ku munsi w'ejo bazi gufata position bafite abasore bazi gufata position ariko nanone mu yandi makosa ikipe
ikipe ya Eritrea ikoze nuko bemerera ikipe ya Movista kuba yafata position ikabima umwanya. Nguko rero niko bigenze. Marti Soliano Pau ukina ikipe ya NSN akoresheje amasaha 3 iminota 10 ndetse n'amasegonda 10:130, ariko ubwo bivuga ko kuri Karasoma General arahita ayisabona amasegonda 10 ubusa ntari bwambara uyu mwambaro amahirwe menshi, ariko nanone uko